Chita Magic. Uko ngiyewe process zose zabaye narabirebaga narabyumvaga nabwo nasoje no kubyara mbwira abanasi nese nuko nguko n'ubuso byaragiye mitambabwa ndabwira eh buri bwe urabugira ariko nyine ntago biri too much kuburyo bavuga ngo nurupfu no ako cita bwo ntubibona ko guko nabyubuye kubyivugiye ajyenda okay ne niyongereye ibiro 20 eh 20 kandi muri mu Rwanda rufite 70 ubwo oya 60 narabishaka n'umuntu akubwiye ngo warabyibushye ni bon urabira rego barashimye uruhembo warashimye uruhembo nago nago akojeje isona ababyeyi n'umutware wawe akinyarwanda cyuzuye mama nikaza kureba aza kureba kuzukuru k'umuryango ati ki ariko abo nyine urumva umwuzukuru wa mbere yari hatari Marene wa mise neza Josiane ibyo ngibyumba za duheruka umuterere utaneza Josiane urumva tubwire mise neza Josiane nabonye inkuru z'ibihuha ziti byararangiye baratandukanye bati ubukwe habaye ibihuha byinshi kandi urumwe mu bantu b'inshitize za hafi cyane n'umunsi yambikwe imete ya fiancée wari uhari ko umuntu muba hafi ubundi bimeze bite tekereza ijambo rimwe ego lika store ni kuruyenzi chita magic reka ngusuze uri kureba chita magic nizere ko umerewe neza aho uri kuri hose kuri isi wowe ukurikira chita magic tv imigabane yose uherereyemo uri kutureba none ahangaha ni chita julius cyangwa julius chita ndi kumwe na aniseti irabaruta twasuye mu mama mwiza cyane witwa Umurungi Sandrine. Mhm. Umeze fresh? Cyane. Iri dizina ryiyongeraho ni irihe? Mama Skyla. Okay, mama Skyla. Yeah. Umeze neza kabisa. Cyane, nubibona se? Mhm. Igihe kinini waranyanze ariko nagusuye. Twaherukanaga ku itariki 17 z'ukwezi kwa kabiri 2020. Tukumva ari vuba. Oya, hashize umwaka ugiye gushira. Mhm. Abitewe n'iki rero kwangacita. Kwangacita ahubwo cita yatewe n'iki kwangacita. Oya no umwaka urashize ahubwo ibiri igiye kuzura mu kwa kabiri. Mu kwa kabiri azahuza imyaka ibiri. Ugeze no mu rugo. Yego. Kumeze neza bidasanzwe. Nkore kubyivugira. Cita nk'ubwo wavuga iki ari wowe. Uzaze kumbaza. Uzaze kunkoresha interview mu rugo. Sawa? Komarise. Zaza nina sabe mu nkoresha ikiganiro mu byari bya twamusuye mu rugo munsure mu rugo baze nzakwishyura zahengera kiva honeymoon ikibazo ngo ndakubaza uzakimbaza aya bebyorere n'ingizi ibyo nzakubaza kuko icyo gihe wahita ujya gushaka ibisubizo urugero nibura ikibazo kimwe aya reka tubyorere utabubishakira ibisubizo ngiye nzagutunga wese wigeze umbwira mbere narabikubwiye naya nanye nzagutungura yewe wakoze ubukwe aba hashize imyaka hafi nk'5 tuziranye sibyo yego yarishize ashitara umuntu wanjye kwe hashize imyaka myinshi tuziranye mbere yo kujya muri Miss Rwanda bisiko naguhaga ibitekerezo cyitawe nawe twamenye utaragafata kuri YouTube nzi neza sinzi niba abantu bari kubireba ukuntu umurungi ni umurungi cyane umurungi umurungi Sandrine wow uyu rero muri kureba nanjye kuvuga ngo umukobwa numwe donc kera ikiriya gihe wari umwe mu bakobwa numwe mu bakobwa rero bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda muri 2019 ahanganye n'abakobwa benshi barimo ba Miss Josiane harya ni Megan wabatsinze yego ni Megan wari twaye Megan wabatsinze ni Megan wari twaye kandi yarari kuri Nyampinga buriya se kuki se batanoye I'm kidding oya nanone oya eh nayo nyiri Nyampinga eh ni rushanwa ryatwawe na Megan kandi yarabikwiye abonye atari umukobwa mwiza se mwese mwari yego ariko nyine abamu ava muhiga abandi meze neza byandenze nabuze aho mpera ntangira ikigani yegereza mikoro Aniseti uyu munsi ari gukubaza ni niko bimeze Ani sera byemera
Alice ati ntabwo bishoboka. Harya mwakoze ubukwe ku itariki niwe yokaniza ingahe? 9 z'ukwa kabiri. 9 z'ukwa kabiri. Kuva ku itariki 9 z'ukwa kabiri, je twakoze cyanashize hafi iminsi 11 koze ubukwe ruviye no muri honeymoon uvuye ku Uzabibonejo bundi nawe ugiye kubicamo. Hanyuma rero Sandrine, Imana naguhaye umugisha kiri urubyaro, nishimwe rikomeye cyane, nabonye amaposti yanyu mushimira Imana n'ababyeyi babari hafi. Umwana amaze kugira amezi angahe? Ku 9 yujuje 7. 9 z'ukwa zuko ngo kuzuka gatandatu. Amaze kuzuza amezi 7. Experience rero y'urugo, urubyaro, bimeze bite? Kaduhere ku y'urugo. Mbere twahuraga nakirangiye nyuma y'ubukwe ndawe utaramenyera. Ariko na nkuri ndona nyiba ngo reka nirengagize byayo ndi wambwiye mu gitondo. Ibyo bintu bibiri rero Miss Sandrine amaze guhindukaho mu rugo, cyo kubyara cyo no kurera turaza kukigeraho. Icya mbere ni ukuba responsible y'urugo. Sabe yambujije kuvanga indimi. No gufata inshingano z'urugo nk'umumama mu rugo. Ikindi kwita ku mutware wawe, shashita ni byinshi, gusa nyine urugo ni ishuri. Buri munsi ugenda wiga akantu kamwe ku kandi, kuko urumva ntago uvuye mu rugo rumwe ngo ujye mu rundi, ahubwo uvuye iwanyu ugiye mu rugo rwawe. So bivuze rero ngo ugenda wiga, hari byinshi butazi, hari ibyo akwigisha, hari ibyo umwigisha, hari ibyo muhurizaho. So ni byinshi cyane, urugo icyo nakubwira cyo uriga buri munsi. Ntabwo bavuga ngo umaze kugira experience, oya. Buri munsi uba ugomba kwiga n'ishuri. Ikintu rero cyakugoye mu rugo ni igiki? Ikintu cyangoye mu rugo ko ari byinshi ra. Ni byinshi nko kumbaza ngo turateka iki, biravuna. Nakantu gato ariko biravuna ngo turateka iki, umunsi turarya iki, biragorana. Kuko wari umenyereye ko mu rugo mama ari usettinga, nyine akavuga ati uyu munsi tugomba kurya iki, ejo tuzarya iki, ejo bizagenda gute. Naho rero wowe uyakwakira abashyitsi ntabwo bijya bingora, ntabwo bingora pe. Ni nacyo kintu nishimira nyine, iyo nabonye abantu bansuye tugasangira tukaganira, ntabwo bingora. Mu minsi y'inshuti yawe nabonye yagusuye witwa Murebwayire Irene, ni babiri baje. Josiane arankubita. Imana ishimwe ko turi gukora ikiganiro adahari. Ariko ntabwo ari kwise neza. Miss Josiane. Abari ba Josiane babiri. Wa mu Josiane wundi. Harya iri nyarwanda ni irihe? Ntabwo ndibuka. Urabaneje. Ikaba Miss tubaveho twikomereze. Uti rero mu rugo hari ibyagiye bikugora. Uti experience biragoye ko igira indunduro, ni gake. Igihe cyarageze Imana ibaha umugisha muri baruka. Kubyara rero byo ni step nshya yishimiwe n'imiryango, nkuko nabibonye n'ababyeyi bageze aha ngaha kwa nyokobukwe baje guterura umwana, nawe yari byiza cyane, amafoto nayabonye menshi cyane. Kurera rero no kubyara, duhere ku cyo kubyara, ni experience wagize kubera kubyara, process zo gutwita, ibyo byose. Cita ku gutwita sava, wagera ku munsi wo kubyara ufite ubwoba? Njye nagiye n'expectinga ko hari ukuntu bavuga ngo ibise ni inkuba. Nagiye n'expectinga ko inkuba ziri bunkubite, ariko ntabwo ariko byagenze. Yego, namaze igihe kinini mbabara, ariko finally mbona umwana, byose uhita ubyibagirwa. Wamaze igihe kingana gute? Nagiye ari ku wa gatanu, byara ku wa mbere. Wamaze hafi iminsi itatu. Yego. So urumva rero iminsi itatu ni myinshi. And then urumva nyine ntabwo nzi ukuntu nabisobanura. Skyla yabaga hari cyane, na byaya hari, ari kumwe n'abaganga abafasha. Nawe gufasha ikiganza? Yego, kambwira. Nakureka tubyore ibyo yambwiraga. Ijambo rya mbere yakubwiye donc mukimara kubona ko mwamaze kwibaruka, umwana yaje yarambwiye ngo thank you, nyine arambwira ko
mwana yaje nyine aho gusa yarakinanyikoza ese ajya kureba umwana wari gusa yarambwiye ngo thank you congratulations yego impano rero yaguhaye ni iyihe abenshi babaha donc indabo wenda zirimo nka kandi kantu kihariye cyangwa se wenda ari impano ngari iri donc mu buryo buri fiziko igaragara niyo impano yaguhaye papa Sky shitako nawe kunyinjiriye cyane tuganire kandi urabizi uri inshuti yanjye dishuti yawe se kuri mikro dukomeze tuganire cyetse no kuraho mikro abo impano yanzaniye urumva nabyaye turi kumwe ntabwo yabonye umwanya wo kugenda cyane ariko yanzaniye impano y'ururabyo irimo igipirizo cya baby girl ko twetwibarutse umukobwa nyine yaramferesita na mama wanjye yari ahari n'undi mu mama wo muri famiye urumva ntabwo nari njyenyine kwa kundi umubyeyi akimara kuzanzamuka yongeye gusubira muri moto donc waganira n'abantu mukumvikana mama ni irihe jambo yakubwiye mama wanjye sahubwo yaravugaga ko yari yahangayitse mama wanjye yari yahangayitse yari amaze hafi nk'icyumweru ataryama kandi nabwo na nyuma yaho nuko byakomeje kugenda we none twaramwinginga ngo ajye kuryama kanga ngo njyanye iki se ko icyanzanye ntarakibona ariko abo nyine urumva umwuzukuru wa mbere yari hatari buri wese nyine yarebaga umwana ko urumva abantu benshi bari twarindiye igihe kinini buri wese yabonaga umwana twarabanje turapfukama dushima Imana dushima Imana nyine nawe ama felicitation aterura umubebe wiwe ego nibyo abagabo twebwe ntitumenya ibijyanye no kubyo donc tuba tubirebera inyuma ariko ububabare uburibwe izo process ku mudamu niwe ubyiyumvamo akumva uko bimeze utigise kuri wowe ukigereranya n'inkuba niko bakubwiraga niko donc byaje kugenda bite oya ntabwo ari inkuba unategereza ahubwo ko ziza ukazibura aravuga ko biba bimeze nko guhagarara hagati y'urupfu no kubaho ukabifilinga wowe bya too much njye ni byinshi cyane ntabwo ari urupfu kuko njyewe processes zose zabaye narabirebaga narabyumvaga nabwo nasoje no kubyara mbwira abanasi ese ni uku nguku ni ubusa byarangiye mpita mbabwira ndababwira buribwe urabugira ariko nyine ntabwo biri too much ku buryo wavuga ngo ni urupfu no yagenda ntabwo byari too much ntabwo byari too much ahubwo ubuvuga uti Imana yanjye mfashe umwana abe muzima nanjye mbe muzima nyine uburi gusenga ufite ubwoba bw'uko wenda mwembi mwagira ikibazo ariko iyo nta kibazo kibayemo njye nabonye ntabwo ari ibintu byatari ego cyane cyane none iyo umaze kubyara nta n'ikintu na kimwe wibuka mu byabaye cyane ko na bosi yifuzaga umukobwa noneho byari cyangwa ndamubeshyeye oya ntabwo umubeshyeye kuko njye nari navuze ko ari umuhungu yaravuze ko ari umukobwa aransinda hanyuma rero uba wibarutse umukobwa mwiza cyane rwose nabonye ya foto yandi mwigeze gupostinga ari kumwe na mama ababyeyi bahari nabonaga ari byiza cyane ari ibyishimo bikomeye hanyuma rero experience yo kurera kwiyumva nk'umubyeyi kurenza kubura umudamu usanzwe ukabyara ntabwo byakugoye kumenyerana na bebe oya kumenyana na bebe byangoye mu minsi ya mbere ariko mu minsi ya mbere kubera ko mama yari ahari urumva ntabwo byamvunnye niwe wamwitagaho namufataga ngiye kumwonsa gusa so ntabwo byangoye cyane kuko ababyeyi bari bandi hafi na papa we nta kibazo ahubwo nyuma uko umwana agenda akura ubundi yakira aka bebe ntabwo arushye ariko uko agenda akura noneho umugaburira yihindukiza agenda nibwo nyine wumva agaciro k'umubyeyi ahandi wabonaga umuntu agaburira umwana ko wese buriya yamwihoreye ntahaze harimo kuba uri kumenya yuko mama niko aza kureba kuzukuru k'umuryango ati iki kitawazamubajije nzahura nawe ariko mbwira ko nzukuntu agira urugwiro mama niko noneho ateruye kari aka bebe kanyu yarishimye ariko urumva twabyaye mu gihe kibi cya covid buri muntu wese
atishimira guterura umwana avuga ati se naba ndwaye ntabizi nkaba nakanduza umwana nyine namakuru menshi dufite no kuvuga ngo byari bibazo ariko nanone byari byishimo yaraje yaradusuye aramureba arishima icyo gihe ari n'undi muntu umufamilie nawe wari wabyaye urumva yari yagize abuzukuru babiri cyarimwe so byari umunezero kuri we ego bindi uzamubaze ibindi nzamubaze kuntu kuko nzukuntu agira urugwiro noneho ku kabebe ari kuvuga kwa kondi tamatswe ikiganiro cye na Skyla abenshi rero muba donc nikomeje bitewe na nuwitwa Mutoni wo muri Seburiko ko twigeze kuganira abenshi bafite ibintu bahuzwe kubera gutwita wende ndigeze guhera ho mu gihembwe cya mbere kiri kurangira gutyo kuzamura wowe ni cyo kintu wahuzwe utwite shacita rero ngiye mu gutwita kwanjye byari bisanzwe na kintu nigeze nanga nacyo nigeze nkunda kurusha ikindi byari bisazwe byose naririraga naragendaga na kibazo nabaga mfite ngewe nabiri bavuga ngo badamu batwite ngo bararuka baracira nabyo cyangwa no iseri nayigize mu mezi ya nyuma ariko nabwo gakye bitari cyane ku buryo bigeze donc igufata ukamera nkuri absent oya ahubwo umera nk'uwasinze ukagenda yigeze kumfata nanirwa kuva distance ntoya najyaga ngenda n'amaguru birananira kugenda ariko icyo gihe nahise ndekera ibintu by'ingendo birashira nta kibazo zirimo n'izitateganyijwe oya byari akazi n'ishuri muri lockdown ya mbere se oya nagari muri lockdown Mugayire aragarutse ubu turakora ikiganiro neza nambare yo kundisturbing warese kudisturbing aba neighbors Murebwayire tujye guhita tugushyiramo Irene Murebwayire acyari miss na Josiane mwicare hafi ya Niseti Arisingo ariko niko bimeze ariko nabonye Aniseti na Murebwayire bareshye Irene se agira umuntu bareshye uri kuna reshye Aniseti ko nabipimye Sandri reka twikomereze hari kuba wagira icyo uhurwa ariko hakagira n'icyo twarira Sandri ni yatwariye iki ntacyo pe ntacyo keretse wende ibyo nabeshyaga ko nabitwariye ariko ari ngibyishaje urugero aya tujyorere mbabaye abantu batanze uri best friend wanjye cyane ariko se ndi best friend wawe nyuma ya mikro apana ubungubu apana kuri kamera kandi bisanzwe ntitujya tunavugana wamagaye ndakubwira mbabarira winyibutse kandi ibutse ko no kuri Instagram naho akuse wacetse kuri ngira ibanga mu buryo bukomeye urakoze cyane komereza ubwo rero uva kuri wari miss mu buryo bwa competition ba misses Anise tese ko atangiye kumenagura ibintu rega ibindi bingenva nayo Anise tarashaka Irene kandi koko kiba ari ikimenyetso iyo umuntu ari gusitara cyangwa wenda ikintu afite kuko atangiye gusitara Irene aje Irene Murebwayire turamutwikiye ariko ameze neza ahubwo nawe ni ukuzamuha interview ntabwo akibyemera meruka afitanye umubano mwiza n'abamenya sinzi ukuntu byaje kujya reka twikomereze Irene tumureke wavuye mu bumiss uba Mrs. Eve Mrs. Gatete why not Eve nese uriya mudamu wawe ni Mrs. Jire ahubwo ni Mrs. Chita reka ni Mrs. Magic kiraho ryarindi ry'ababyeyi rimwe ujya hanga kuvuga amazina yanjye nitwa Julius Chita William shiraho n'ryari umuti sinazi n'iki kinyarwanda nyine irya waze kuvuga rero ndaba byeyi se zawonimba Sandri zawaga rika nitwa Sandri nabeshye nitwa nitwa niyitegeka nta eso batari imana gusa numva gari mu bintu by'imana niba ari nize imana niba ari bapfagura niyitegeka umusumba bitaniye nitwa niyitegeka ariko urumva nk'iryo zina naryita kabebe ariko nibyo ya
Kwa ni itegeka izina ryawe nibyo akaba kari make hanyuma rero mu buzima bwo kuba messes agiye kiragira noneho habaho kwa kubyara ibintu byahindutse kuri wowe cyangwa se nishuti n'abantu bagiye bakubwira ni nk'ibiki ako citabwe ntubibona ko gukora nabyubiki ashaka kubyivugira ajya da okay ne niyongereye ibiro 20 20 kandi muri bisi Rwanda rufite 70 ubwo oya 60 60 Je apparence physique est yongereye hari igihe ubwira umuntu w'umudamu ngo donc ko byagenze neza basanga abantu bifashe nk'agasuzuguro nawe niko bifata nge ceceka cita singe warose mbyibuha narabishaka umuntu akubwiye ngo warabyibushye ni bon rego barashimye uruhembo urumva eh warashimye uruhembo nago akojeje isa nababyeyi n'umutware wawe akinyarwanda cyuzuye ubwo umutware we ntawe yarakojeje isoni bande bande se ya muswahe niyo yagumana ntse se bitwaye cyaguzi kubyara kuvuga kuba icyo bita kuryoherwa n'urushako umugabo atarakunyuze se wagize ngo kwanye kubukwe byabimeze neza cyaditawe cyo bisobanuye ego aya oya nago ari kwanye kubukwe ahubwo nyine umusebeje cyangwa niba aba yagusebeje ako nayo yarabyo ukuntu ari miss nk'ubu ngubu kaba byaragabanutse cyane nta sport wakoze nta zindi effort zabayeho kagabanuka kandi byivugiye ko wabikundaga ase cyitambajije ngo iki bakurenze oya umbajije ngo iki ngo narabinanutse narabyibushye je nkubajije uko kunyurwa nibyo byose kuhora bishakaga rero ese undi wa mugani reka bya bindi njya nkubaza bisanzwe reka tubishyire mu kiganiro nibyo koko umugabo yarakunyuze taranyuze mba narasubiye iwacu ibisubizo by'umutumirwa ntibisanzwe agacita wimvugisha byinshi niyo mpamvu n'ubundi iki kiganiro turakora imyaka cumi n'eshanu ugiye gushaka byumbaza byose nawe uzabitubwira muri interiviyu zikubaza ko nanjye nsigaye ndi umunyamakuru se ubwo se muzanye ama interiviyu n'ama interiviyu yose nabahaye nzaba ndeba ni ukuvuga ngo wowe na Yvette muzambaza aya na Yvette nzamubaza da subizi ko ndi kwiga masikomu ndabizi mwatanze no kwiga TV production yego yego cyane uretse uzabumbwira nzageze mu wakangaye urakiga Mount Kenya ndi muri semester 6 ubwo yasigaye ebyiri harimo iyo ntize muri lockdown niyo mpamvu ubundi nari kuba ndi ngiye kujya mu ya nyuma bizagenda neza kuri graduation yawe nzazana na mukecuru hanyuma Sandrine iyo umuntu arongowe cyangwa ashinze urugo avuye mu bukobwa agiye n'ubukumi abushyize ku ruhande agiye kuba umudamu cyangwa se mutima w'urugo hari expectations byari ibi byose hari ibyo nanjye ubu ngo hari ibyo mfite muri njyewe numva nshaka wowe ni ibiki wari ufite muri wowe utekereza uvuga uti eyi imana izamfashe bigende gutya na gutya wowe ni izi expectations wari ufite zaje guhindurwa na experience y'urugo zahindutse zikaba mbese cyangwa zikabazo mu buryo buri hari ziri positive bikarenga hari n'izabaye negative abo icya mbere kuba wenda narashatse umuntu duhuza ni amahirwe ni n'amashimwe ku mana mbese ibyo namwifuzaga byose nta kimwe nabuze ahubwo yararengeje icya kabiri umubebe n'ukuntu like abana nifuzaga kubona umwana wanjye na papa we kuko njye ntabwo nagize amahirwe yo kubana na papa nifuzaga kubona umwana wanjye na papa we lifestyle yabo bari kumwe uko umupapa atwara umwana uko nyine ibintu byose ukuntu bigenda urumva nabirwaye inzika njye ibyo ntabonye nashaka kubireba ku mwana wanjye na papa we byaranshimishije byaranarenze ahubwo ukuntu afata umwana birarenze wagira ya so icyo iyo ni kubivuga biragaragara ko byakurenze byaranshimishije cyane urumva nyine ni experience nagize ntari mfite urumva njye ntabwo nari nzi ko umwana abana na papa we ariko narabibonye ku wanjye ukuntu abana na papa we cyane cyane abakobwa bakunda ba papa wabo cyane imagine no ku mezi nk'atatu
abona papa agaseka kandi we mwari muri kumwe yarize yakwanze yabona papa agahita seka nikikereka ko haba harimo connection nini cyane harimo numugisha cyane pe ubwo wenda nanye nimbyara umuhungu azarimo connection ariko nubundi ni ubuheta abari touched cyane kuri nyina ubuheta umwana wa kangaho kabiri nago mbizi nago ndamwita nguki ngo nubuheture urutangiye kundeba nka wa mukobwa babajije mu bukwe bamubwiye buti gira umugabo aravuga ngo ndamufite ayabize ngo ndamukugize ndamukugize kandi abwira umusaza yego ndabyibutse umusaza mukuru amubwiye ngo gira umugabo abwira ngo ndamukugize ako kitusuko ni kinyarwanda kigorana ubundi mu busanzwe niko basubize ngo ndamukugize ariko sinzi uwo bamugira niba ubibwira umugabo wawe sinzi uwo ubibwira ariko iyo ari nk'umusaza nyine uravuga ngo ndamushimye ako indi ari umugabo wawe oya ndamukugize nibyo mu ndirimbo sibyo iyo ndolese aya nago basubiza ndamukugize basubiza ndamushimye gira abana bavuga gira umugore ndamushimye bavuga gira abana ndabashimye sinabwo ntubashima yego byose urashimye yego ari kutubwira rero ibyakuryoheye mu buryo buri positive ariko hari umudamu witwa Angelique sinzi niba nakwere ikigana twagiranye ariko turi kuganira mbwira uburyo hari gihe abantu bashakana batekereza paradise yego kwiharanira kugira ngo rwarugo ruzabe ijuru riturabiharanira ariko bikaba birimo expectations z'ibyo wabonye ahandi cyangwa se ibyo wumvanya abandi wagira iwawe ugasanga mu buryo buri negative ntabwo ariko bigenda wowe rero mbwiramo bibiri mu byahindutse ubundi cita urugo nta rugo rusa n'urundi nta n'umuntu wubaka nk'undi buri rugo rugira umwihariko warwo uko we cita wubaka ntagaruko papa wawe yubatse ntagaruko njye nubatse ntagaruko n'undi yubatse buri rugo rugira ibyarwo so ntuziyumvishe yuko niba ugiye gushaka urugo rwawe rugomba kumera nk'urwa kanaka n'ahantu bihurira urugo rwawe kandi nta ni wowe urwubaka ni wowe uvuga ngo bigende gutya we n'umutware wawe nimwe mumenya ngo turabitwara gutya ntaba bana bavuga ko nazi bana zidakomanya amahembe ariko se ayo mahembe yo muyakomanye mubyitwaramo gute rero ego icyo gihe twebwe uko tubigenza iyo twarakaranyije murarakaranya biseriye icyo gihe njyewe nizi wo kutava ku izima sinjya nsindwa naba ndi mu mafuti naba ntayarimo sinjya nsindwa icyo gihe rero arabimenya we agaca bugufi akambwira okay tubireke cyase sorry bikarangira kandi njye yunsa by'imbabazi niyo yaba ari njye wakosheje nta kibazo noneho nanjye nkamenya yuko ntagomba kumubwira ikosa yakoze akimara kurikora turabyihorera hashira igihe twariyunze turi wenda hari nk'ikintu kidusekeje umbwira ariko cya gihe byagenze gutya kandi byari sawa gahita byararangiye sorry niba byarakubabaje bigahita birangira ariko urumva icyo gihe njya kumubwira yo guhita uvuga wowe se tugahita tuzamuka yego ariko icyo gihe mumenya ukuntu mubitwara umenya uwo mubana icyo akunda icyo yanga ukakirinda icyo akunda nacyo ukakimuha yego gusa iyo umwe azamutse undi aba agomba kugerageza kumanuka uko muzamutse mwese byarangira bite kabera yaza byabaga byari Pastor Theogene yavuze bya jetirina ewa no kugera mu kimba bakabaje bisaruka muri nyangamugayo ndi sawa nibiba muri nyangamugayo muri koridoro muri nyangarugero mwanya oya ariko ndiye mugeze mu kimba nyine muraguruka bigashira ya gusa nyine nta rugo rubura yego ibibazo ariko uko mubyitwaramo uko mwitwara nyuma y'ikibazo nibyo umuntu aba agomba kwiga uko abigenza kandi ntabwo wabigenza nk'uko kanaka yabigenjeje cyangwa undi yabigenje n'umenya ngo niba bigenze gutya turabigenza gute biba byanaba byiza mu biganiro kuvuga ati nundakaza ujye unjya kure kubera ko nundakaza nkakubona biraba intambara ubwo rero wamenya ko yarakaye ugahita ujya kure ubundi izuba nirirenga ugaruka
kabebe niba ngiye kure ndagaruka byashize cyetse babantu bagira inzika kandi si byiza nagiranye ikigano na Mike Karangwa mu minsi yashize mbere ko dukora ikigano na couple ye ambwira ko urugo we cyangwa se urushako yashakaga cyangwa ibyo yifuzaga byamubereye paradise harabo byita ijuru rito bati ni paradise donc ubaho wumva uko bimeze ati narongwe best friend wanje ushuti yanje wowe hagati ya paradise n'ijuru rito ubona bimeze bite uhani wanyu ni byose ni paradise n'ijuru rito sindagera mu ijuru nago nago bwire ngo ni ijuru rito ariko uko wenda umuntu avuga ijuru rito mba numva ari urugo nyine rw'umunezero urugo rushima imana urugo nyine ibyo twe expectinga byose mu ijuru ibyiza byose twe expectinga mu ijuru gusa sindagera mu ijuru ariko uko ndyumva ijuru mba numva ari ahantu buri wese azanezerwa rero no mu rugo niko bimeze wirira imbuto gusa cyane uhora ku mazi kandi ko kurayakunda cyane abazi se oya ntabwo nyakunda cyane ariko wowe sura yanga nuko iki agatara yenda akazuyaza aya ngenda yakunda ndi ku mpande zombi aha nanga kuyagenda hejuru ariko kwicara iruhande ntacyo bintwara kugenda hejuru ni ukuvuga mu bwato muke kareka koga muri piscine ariko byarikunda wapi amazi mufitanye iki kibazo amazi se ashobora kuntwara kandi sija kwicwa n'amazi eshwe hari umugabo mu bihuriyeho ndaza kumukubwira ikiganiro kirangiye umugabo ufite yanjye cyane ntabwo najya muri piscine rwose piscine kwicara mu bwato kintu cyose kigenda n'amazi wenda ubwato bwo nshobora kubujyamo ariko ntari bugere kure ntari bugere kure ubwo muri iriya lake ya Kivu handimo hagati y'abamakarwa hakurya ntabwo wajyayo ariko nigeze kujya ku karwa ariko nyine utwaye bumwe bumeze nka moto kiriya ntacyo najya ubwo si hirimye ariko bambaye ya jacket uyambaye ariko ni wowe ubutwaye oya ntabwo nabutwaye kandi ku mazi wabishoboka ishwi rero aho wapi cita wapi rwose hanyuma Sandri ikibazo kibanzirize cyanyuma nabihuriyeho na Irene njyewe na Irene tukwita Marene mwise neza Josiane duheruka umuterere uretse njye na Irene niko tubizi kandi nawe wabyikirije ariko si njye utaneza Josiane urumva tubwire mwise neza Josiane nabonye inkuru z'ibihuha ziti byararangiye baratandukanye bati ubukwe habaye ibihuha byinshi kandi urumwe mu bantu b'inshuti ze za hafi cyane n'umunsi yambikwa impeta ya fiancée wari uhari umuntu muba hafi ubundi bimeze bite you updates urakoze cyane ubivuze neza ngo ni bihuha bigumane gutyo ni bihuha tubwire nk'umunyamabanga umunsi Josiane azajya hanze umunyamabanga wa leta yitwa mwise neza Josiane buretse se ngusubize sumbajije reka mu mwanya umunsi Josiane azajya hanze akavuga ati nta fiancée nkifite nkuko Vanessa yabigenje nibwo tuzamenya ko nta fiancée agifite umunsi ubwo atarabigaragaza afite fiancée kandi barateganya kurushinga nabitubwira buzaba ryari ubukwe ubukwe buzaba nese ubukwe bw'ubukwe nawe ukipfa ku planninga wowe ntiwantunguye ntabwo nari nzi itariki yawe ubwo nawe njyewe nakubwiye ubukwe mfite ubukwe muri 2020 ariko ntiwaruzi itariki yego na Josiane rero ni muri uyu mwaka ariko nagara setting itariki ubwo rero reka dutegereze azatubwire kuko ntabwo mbizi kandi niyo naba mbizi nabyo navuga nkubwije ukuri si byo wayikuraho wayishyiraho byose kimwe uretse ko nabyo nzi kandi uravuze ngo ni ibihuha nubwa mbere se bamuvuzeho ibihuha si bavuze ngo aratwite se yaba atarabyara ibihuha bihoraho dutahanye igihe gisubizo dutahanye ko ari ibihuha dutegereza umuheruka ryari Josiane esha duheruka na kera ariko yigeze kunsura yaje Skyler yaje yaravutse sinibuka gusa ndumva yarigeze kunsura ariko ntabwo duherukana vuba
Ntabwo ndi Marene ariko cita. Marene ninde? Marene ni umuzi. Ese nje ndi Marene we. Ese kari Marene ari wowe Marene niyo mpamvu ndabikora. Ari ari ko ari ko cita wajumba bari. Shaman. Yawe ntabwo ndi Marene we. Ritsiko anabinsabye ntabwo nabyanga. Kuko ni inshuti yanjye. Na Yvette abinsabye ntabwo nabyanga. Yvette wo muri stime. Yvette umugore wawe. Nani yakorabise. Kora gutari mu Katolike byagorana kandi Yvette ni mu Katolike ukomeye cyane. Ntabwo ndi mu Katolike. Ariko uzaba Marene wawe w'umudamu wa Anicet kuko umudamu wa Anicet ni inshuti yawe. Aya ko jire rwose. Bwana sha. Kuri cyose gwe nyita Jile. Nuko abaye mu papa. Mbere izina wanyitaga nkashaka ko ngira nawe tuvuga hano. Nyine wabaye umuntu ukomeye, rege umuntu yabaye bwana buriya bari bwana. Naga bari set. Kandi koko ni set ni set. Ni set. Sha ni set araduserereza. Urumva ko ngenda nihangana. Oya la Alice la ngo ngameje ku gukomera. Yego foto y'amafoto meza nawe. Ariko seti kurikira bwana. Shacita wambabariye. Amafoto n'isete gufoto y'icyo. Ariko se wambabariye wabyihore. Ni 10 na kangahe. None se none se ubishaka hinge. Kureba hinge. Yagize muri wallpaper ya telefone. Ese akwereka ra ifite hafi. Urabona ko ni. Alice uranyumvira cita ibyari. Ariko seti ni burari nshuti yawe. N'ibindi urabivuga. Kuva muri Miss Rwanda rwose bigaragara ko urakoze cyane ngaho ageze aho cita wanjye ageze aho rwose sibyo kuze hanyuma Sandri ikibazo cyanyuma cyanyuma none cya kindi narimaze kubaza n'ikibanziriza cyanyuma ukurikije experience uti rugo ni ishuri duhora twiga niki urugo rumaze kukwigisha nk'isomo basangiza aba jeune batara shinga urugo cyane abandi barushinze ariko wisomo wize donc murushako ni irihe oh murushako se mana yange we isomo amasomo menshi icya mbere cita rimwe juta yandi ubwo icya mbere wize muri école de fiance ni inshingano école de fiance warayikoze aha ari byo mwagiye mwigana ibyinshi ariko wageze mu rugo ibyinshi ano mugigishwa na nuko buri mu rugo kuri tere uri kuri tere niko bavuga kuri tere rero urabizi pratique iruta teori ubu bihari ibyo bawumva mu magambo ariko iyo ugeze mu rugo nibwo umenya ko ubu ugomba kubikora cyambere ubu ugiye kubana n'umuntu mudahuje imico mutarerewe hamwe urumva yego muba mukundana pe kandi iyo ugize imana baravuga ngo ushaka umuntu muhuje ariko ntago n'impanga ari impanga ziba zifite icyo zitandukaniyeho so iyo ugiye kubana rero n'umuntu mutakuriye hamwe abafite ibye uko yarezwe nawe uko yarezwe abafite ibyo akunda nawe ibyo ukunda icya mbere wigana ikintu bita kwihangana pana kubibika apana kubika ngo ugende wuzuza oya kwihangana akavuga ati buriya kira niba kibaye hari impamvu yacyo ntugire ibintu nambara ntukomeze ubuzima waba wababaye ukabivuga ukabimubwira akabimenya niyo yego yakwereka ko nta kintu bimubwiye ariko pe ubukurikiraho ntago cyakina gisubira kuko abazi ko kiri bukubabaze nawe kandi bikabuka niba kubwiye ati iki kintu kirambangamiye ukagerageza buryo ki utazagisubira cyangwa se ukirinda icya mbere ni ukwihangana icya kabiri ni ukwita ku muryango wawe umuryango urabyumva umuryango yes amplisi noneho hiyongeyeho n'umwana kwita ku muryango wawe kamenya ngo uyakunda iki ndamuha iki yego aravuga ko care z'umwana wa mbere umugabo asigarana percentage ya 30% nawe ugasigarana 30% niwe 20% kajya ku mwana niko nawe byageramo asigaranye kandi 30% nago igeramo ya ariko nyine nje nabonye pe umwana araboka cyane
mbere yavuga ku kazi yaza kubwira Sheri wirute umeze ute uraza Skyler ari he ameze ate bimeze bite wowe ujya kwibukwa nyine nyuma singubwira ngo nyuma rakubyara narubwo yagibuka rero umwana urumva umwana wa mbere ni experience shyashya mwa mugiye kugira kandi nziza umwana arashimisha in fact mbere yuko ukinjira mu nzu mbere ya papa we niwe wa mbere gusekera none se ubwo urambwira ngo ya 30 ubwo yigeramo cyangwa se papa we akinjira umwana niwe umusekera mbere yanjye kose koko nayo nagigeramo ariko papa akinjira utumwereka inyuma ubwira ashaka gusanga uri kumwe n'umwana utanamubonye akinjira uri mu mwana uri ku mwana uri mu muhindura uri mugira gute umwana akaba ari umubona mbere kenshi biranikora byabintu suko burya biryoshye umwana kitambori nawe uzabibona uzabumbwira ariko mu minsi ya mbere ewa nzabugezweho ariko ntiyaza mu mwana nzahora ngezweho ayiwe ndagukomeje oya ariko nanone ntago urukundo rugabanyuka nta nubwo ke yabonaga zigabanyuka kubera ku nyine umwana gusa attention yose ihita ijya ku mwana urumva nyine mamonye umuntu mushya mu muryango ni kuvuga ngo nimbyara n'uwa kabiri attention izajya kuwa kabiri uwa mbere amfashe kumurera ariko bizaterwa na distance irimo ubwo dadi azabasigaranye ubwo nawe urabyumva aya ariko aya uragerageza ukabalansinga ntago nanone umwanya wose ushyira ku mwana ukibagirwa papa hari abantu bakikwita Miss Sandrine akareka banyita mama Skyler niba ari binariho ubihindure kuko nabaye mama Skyler reka turebe njye nkwita nasanga ukinyita y'ababyeyi reba bivuyemo kandi reba hejuru aho ngaho ha green Miss Sandrine Umurungi hindura ushyireho Mrs. Gatete cyangwa ushyireho mama Skyler ntabwo nazajya mbyibuka ntabwo nzajya mbyibuka n'ibigenzo ariko je ushatse kuvuga ko Ivete yitwa Mrs. Niyitegeka yitwa Mrs. Chitamanje oya Mrs. ni ushyiraho iri nyarwanda Mrs. Niyitegeka Mrs. Chita eh wagere ku mwana wawe Niyitegeka nde reka twigendere Sandrine turagushimiye cyane aduha ikaze mu rugo natwe tuguha ikaze mu kiganiro kandi byagenze neza n'abadukurikira nizere ko benjoyinze Sandrine mwamonye ameze fresh arashimira Imana rwose nk'uko wakoze cyane rero mwifurije ishya n'ihirwe Imana ikomeze kugirire neza cita nawe wakoze reka njye kunywa amazi uramvugishije kunywa amata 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 ntabwo amara inyota ugiye kunywa juice Aniseti na Irene wabahaye juice bazi bayimaze menyere ko Irene akunda amata ariko yahinduye nyuma yo kubona ko Aniseti se aha dawe uprencha ishobora kubivutse kubera iki kiganiro murakoze Chita Magic.